fashe do bisanzwe, ugafata no utari wava muri do ukongeraho uyu murya gutyo ukawufatisha agahera, niyo bita do septième. Ivuga gutyo: kandi buryo usanzwe cyagukunda fashwa n'ukuri. Muraho nanone rero ngarutse kugira ngo twigire hamwe indirimbo nziza y'urukundo ushobora gucurangira umuntu akishima, umuntu ukunda ukamushimisha. Indirimbo ya Orchestre Nyampinga bita Umutoni, n'ubundi narayibakoreye hano kuri YouTube, ariko ubu noneho mbanje kugira ngo tuyirebe inota ku rindi mu buryo bugaragara kandi bugenda gahoro cyane, kugira ngo umuntu wese ukunda gitari, ukunda karahanyuze, ukunda uturimbo tw'urukundo bimworohere kushobora kubicuranga. Fata gitari yawe rero tujyanemo, hanyuma nkwereka ukuntu bayicuranga, kandi ndizera ko iri somo riri burangire umaze kumenya neza ukuntu icurangwa. Tutangira muri mu nota rya do. Ni amanota atatu yonyine, hari do, hari fa ndetse na sol. Noneho rero ubwo turatangira dufashe do bisanzwe. Dusoza iyi video ndabereka uburyo ushobora guhindura aho waririmbiraga ukoresheje kapo. Kapo ni kano kantu ubona nashyize hano akangaka. Aho kugira ngo uhindura amanota y'indirimbo, wowe uzamura ijwi ryawe ukoresheje kapo. Turaza kureba uko tuyishyiraho. Tuba dufashe inota rya do nkuko nabiberetse, turifata gutya, noneho tugacuranga hano uko mubibona neza, bitegereza intoki zanyu. Intoki ngerageza kuzigeza hano imbere kugira ngo ubibone neza, ariko ubundi uzifatisha hano gutya kuri uyu mwenge wa gitari, niho biba bisa neza. Tukagenderaho gutya. Nakumenye mu buto bwawe, wari mutima utuje. Kagaruka muri do. Wari mutima utuje, wari bwiza. Sol. Bwiza buzira igitotsi. Reka tugasubiremo. Nakumenye mu buto bwawe, wari mutima utuje, wari bwiza buzira igitotsi. Nakumenye. Turacyari muri do. Mu buto bwawe. Ahita ugwa muri fa. Mu buto bwawe, wari mutima utuje, wari bwiza buzira igitotsi.
tugiye kujya hariya rero kuri aka gace k'iki gitero hari akantu dushyiramo, uba ugifashe do ugashyiramo ugafata iyitwa do septième. Zino ntoki zanjye gutya urabona ukuntu nsanzwe mfashe do, nongeraho runo rutoki rw'agahera, numfata do nkongeraho uno murya, urabona uno murya wa gatatu, uyu murya fashe do bisanzwe, ugafata no utari wava muri do ukongeraho uyu murya gutyo ukawufatisha agahera, niyo bita do septième. Ivuga gutyo. Tugasubiremo. Nakumenye mu buto bwawe, wari mutima utuje, wari bwiza uzira igitotsi. Nakumenye uri muto witeye ituze, kuko ukwiye gutoneshwa, kandi usanzwe ujya gukunda afashwa n'ukuri. Ayibonye septième. Kandi ufashe do bisanzwe, kandi buri usanzwe jya gukunda afashwa n'ukuri. Katugasubiremo. Nakumenye uri muto witeye ituze, kuko ukwiye gutoneshwa, kandi buryo usanzwe jya gukunda afashwa n'ukuri. Kandi urabona urutoki ahantu rushyize, iyo murya dore, ntabwo uhita uwufata, uramanza ugacuranga. Noneho wajya kuririmba ngo ujye kuri fa, mbere y'uko winjira muri fa ubanza gufata uyu murya. Mbere y'uko winjira muri fa ukora ku buryo urutoki rw'agahera rubanza guhita rukora kuri rufata uyu murya rukawutsindagira. Kandi buryo busa fa, noneho sanzu sol cyagukunda afashwa n'ukuri. Iyizire winutete utoneshwe, biterekere iyizire. Kongera ukagasubiramo. Nguhe urukundo ruhanitse. Kugeza aha ngaha numva turi kumwe, tugasubiremo inyikirizo tuyisubiremo. Iyizire winutete utoneshwe, ni
atandukanye yose. Reba tuba dufashe do bisanzwe, do twayiretse tukiyigwamo gutya, reba neza, tugasozereza muri do bisanzwe. Ngira ngo rero hano biroroshye kubibona. Uko nabisezeranyije rero, urabona ko nshobora kuririmbira aho ngaho bikananira, bikangora. Iyi kapo rero ikintu imaze ni ukugira ngo ijwi rizamuke. Tuvuge niba nyishyize aha ngaha, ibi nakoreraga aha ngaha nshobora kumva ntashaka kuza guhindura uko indirimbo yanjye yavugaga, ariko nkumva ijwi ryanjye wenda ntiriri kuhagera cyangwa se riri munsi cyane. Icyo gihe mfata kapo nkayizana hano, igahita imbera nk'aho ari iki ngiki nimuye, noneho nkacuranga ibintu nk'uko nari nsanzwe mbicuranga. Ubwo bivuze ngo bimwe twacurangaga ushyize kapo hano uhita ubihera aha ngaha. Nakumenye mu buto bwawe, wari mutima utuje, wari bwiza buzira igitutsi. Nakumenye uri muto, muto witeye ituze, ko gukwiye gutoneshwa. Kandi buryo ubusanzwe ujya gukunda mfashwa n'ukuri. Iyizire ngwino utete utoneshwe biterekere. Iyizire ngwino nguhe urukundo ruhanitse, rukundo ngwino twibanire, rukundo ngwino twibanire. Mu gihe hano byavugaga ngo rukundo ngwino twibanire, urumva ijwi uragiye hasi cyane, hari igihe rero utashobora kuharirimbira. Noneho iyo rero kugira ngo bikorohere, ushobora gucuranga mu zindi gambe birashoboka, ariko hari igihe usanga amanota wari ufite muri gambe runaka atari kuzamo nk'uko wabishakaga. Ubwo rero cyane cyane garatage yo muri do ntabwo yaza neza nk'uko wacuranga indirimbo muri sol. Murakoze rero, ndizera ko byabafashije kandi ndizera yuko
hari ikintu ukuyemo. Icyo nakwibutsa ni uko ugomba gufata gitari yawe, gucuranga ni uguhozaho. Ushobora kubikora rimwe ukumva intoki ziri kukurya, ariko uko bukeye n'uko bwije ugenda umenya akantu kamwe kamwe. Icy'ingenzi ni ukumenyera, kuko uburyo babifata byo urabireba ugahita ubimenya ako kanya, ariko noneho kubimenyera byo bijyana n'igihe. Buri munsi ushatse wajya ufata nk'iminota nubwo ya 5 mbere yo kuryama, ukabanza ukagerageza gitari yawe. Ntabwo hashira ukwezi utarabimenya neza. Murakoze rero, naho utaha.